Nubwo wanansinda ariko yicaniragabura. Yicaniragabura. Nzovu nta mwanya afite wo kuvuga. N'amahene yo kwa Mushi n'ibihanga by'ihene. Ariko uzaza uhora ushimira za YouTube zigabo. Iyi niyo ya mbere. Kandi twaducano twampaye umunsi mukuru, bakangurira umutwe. Utundazi tubiri n'udushyimbo twa Oya. 200. None Wazabona umugabo. Umugabo se Kubera iki? umudiho nuva mu itako, nawe aba abizi Yego neza da. ko nunzwe no kurya. Wowe ndetse abakobwa nibo batari. Yakatangiye gukunja. Ndi Oya. gukunje nyine. Reka nze mpamagare Shana, umuseriveri azana ibirya biduterekera ahangaha. Aribwa. Nze Nzovu ndebe urakuye se. umuntu hano ugiye gutsindira 50 000. Nushaka ukuremo n'ipantaro. Iryo ni iterabwoba. Twagiye karava ni mu karabe. Ngo akazu gatoya kajya ubwatsi, wasanga anadutsinze ntimubitinde. Yaka. Nga? Nzovu, Nzovu. Nzovu ntabwo ashobora kuntsinda. Nzovu namuzi ngewe, twagiye ahantu i Remera, bamuhereza ibyo kurya, nanjye bamuha ibyo kurya, ibiryo biramunanira. Ubwo ntuyahomba, reka twumve uno muntu. Okay, njye ntabwo ndi buyahombe kuko namaze Sekandi kuyapangira. Make up niba nyinshi. bizana. Ubwo Yego. watangiye Nzovu. urahita uyishyura. Yaka Shambure. arambwiye ati mwagiye i Remera urikura. Sha Nzovu. Sha, uyu munsi Ubu ni noneho njye reka nawe. turebe wa Njye museriveri nawe. wacu natuzanire Kahunje bya noneho igisirikare ubundi Nta kugeza hano gisirikare wowe wakoze igisirikare babyita cya hepfo. sinzakivamo sha. Ngo ntuzakivamo. Turaje Ukunda turebe. Kina kugeza hano. kurimo. Wigeze ukijyamo Babyita se ahubwo? sinzakivamo. Sha, ndaje nanjye ndaba ndeba. Kubazane n'ibiyiko. Ibiyiko by'iki? Nimba uhari utwandikire. Mbona biryoshye, reka nanjye nze ndebe. Inzovu nutsinda ubu 50 mujyane n'undi koko. Umuntu uguhamagara utangiye kwirira, Yaka, ubwo urabona batagiye kugutsinda. Umuntu uko kuri kunesha umutwe n'uwawe. Ko birashyushye. Nibakure kubanza wirire, reka turebe. Bajya inkoko iryoshye. Akurahiye Nzovu, ariko aragiye. Dore inkoko, dore inkoko, dore inkoko. Sha Nzovu, nubwo wanansinda ariko yicaniragabura, yicaniragabura. Nzovu nta mwanya afite wo kuvuga. N'amahene yo kwa Mushi n'ibihanga by'ihene. Ariko uzaza uhora ushimira za YouTube zigabo. Iyi niyo ya mbere, niyo wari warya inkoko nyine. Kose. Itakuhari bose. Joanna, Nari make up ntabwo iri nashonje. buveho. Aho ya make up nta kibazo, icya mbere nuko n'ubutsindira yasenga ndagura ayandi. Make up. Okay. 50 ateguye ewana, mwibuke ariko mukore subscribe, please. Utangiye kuzagaburira abantu. Oya, ngomba Nzovu, iyo uri kubagaburira. kurya wowe ntuvuga. Noneho ni Wabaye ukubagaburira nkanabaha 50, umuntu utsinze wa mbere kumukubita 50. Ayo buyategura n'ayanjye. Sha, reka turebe. Njya ninshaka nsindwa, ariko iyi nkoko iraryoshye. Iryoshye kandi. Ariko nubwo bakunda Nzovu, kurya nk'uzapfa ejo ushaka. Oya, mureke turebe, wasanga ariwe ugiye kwikura bwa mbere. Abakire babayeho neza, umva inkoko natwe tuba Ariko tuyiriye. iranahumura we. Tuba tuyiriye ari imboneka rimwe. Nzovu, inkoko zongera uyigondera. Oya, kandi mpari kugira ngo nzajya ndeba umuntu Kandi utsinze. yica n'igabura, tuzajya dukomeza tuzi. Nzajya ewana 50 no kuzitegura nanjye, reka ndebe. Ko bitangiye kuniga. Mishyushye kuba. Kandi twaducano twampaye umunsi mukuru, bakangurira umutwe. Utundazi tubiri n'udushyimbo twa Oya. 200. Mituyu, reka mwana arya ibishyimbo bita mituyu. Ase yaka baguha mitiyu ukazemera? Mitiyu? Oya, buriya njyewe ahantu hose bangaburiye, buriya njyewe narabibabwiye, umuntu utaguhereye inda nta n'ikindi yaguha. Oya, icya mbere burya ni ukurya. Amafaranga utakubakisha inzu uyubakisha umubiri. Cyane bikarangira. rwose. Ngo bimusase, reka nkwereke abo bisa. Ntabwo bimusa. Yakase sida yamukundiye. Ngo wamugane. Umuntu urwaye sida arya atya? Dore inkoko, dore inkoko. Ariko urahumura nugenda. Ureke abatanga imitwe y'ihene ngo Umukobwa batange. ko arya ntuzarira umugabo mu nzura. Reka rye biramusubiza kimwe unafite. Nk'icya retiko. Siko. Uravuze ngo ibyo arya bijya ku kibuno se? Oya sha, ahantu hose aruzuye. Ahantu hose aruzuye. Aruzuye pe. Ibyo wivugisha se ashaka ko senkani nyatahanye, uravuga iki? Bamwe Rekana ibikorwa. Naho umuntu wese umukeneye. Rero kutarimo kurya umuceri. Nanjye nanze gushira ibaga hasi mpaka habonetse uyatwara. Yatsinze. Nzovu watsinzwe nushaka. N'umuceri ushyushye kubi. Mbaze nkubahoreze sha. Nkubahoreze. Dore umwotsi, dore umwotsi, dore umwotsi. Ariko ngo mwanambitse urusenda kugira ngo mvemo mbere. Nze mbahoreze. Ugiye kwitwaza urusenda se? Aya yarunambitse kugira ngo mvemo mbere, ariko ariya senkani n'ubundi nayabariye. Akaba uri umukongomani koko. Kosha. Taramisoni penza. Mana ngai. Fufu. Iyi niyo bita chicken rwose rusake. Chicken rusake. Abakameramani baragwe barimo kwibona bakabita. Kameramani timu. Ihangane. Oya n'ibihangane. Bazaze mu marushanwa ubutaha. Nabo turebe imbaraga zo kurya zabo. Kameramani ni ukujya turya bibereye kuri kamera. Niko bahisemo. Joanna ushobora kuba ukunda nawe akaboga. Byoroshye se. Uri gusimbukira ku itako ryawe. Ryawe se nibyo batogosheje wavanye imikino. Uraryoshye. Amakuru mfite nuko ngo Nzovu ari gutambika urusenda Joanna. Wagira ngo mvemo bwa mbere. Nyama murazimaze. Tekinike urayibona utese. Ari kuwuhoza nyine. Umunsi wa muntu. Baga bukarariya.